Nje kubasuhuza bakunze b'inkuru z'urukundo kuri Zasha TV. Inkuru yacu y'uyu munsi tuyitangiriye mu rugo kwa Mimi, ari kumwe n'inshuti ze bari kwitegura bagiye kujya gusangira ku mugoroba. Bakiri muri ibyo telefone ye birasonye maze abaravuze ati muzi ko ari boss umpamagaye. Nabo bati arakubaza iki se kandi ko ari muri weekend. Atereka nta kibazo mwitabe numva icyo nshakira. Yaramwitabye maze ahita amubwira ati genda uncanire amatara kandi ucyuhirize n'inzu kuko umukozi wanjye yagiye kandi nanjye ndi butahe ntinze. Uyu mukoresha rero turi kuvuga aha ngaha rwose ntabwo yarazi gutandukanya umukozi we wo mu rugo ndetse n'umukozi we wo mu biro, yabibakoreshaga byose. Maze Mimi nawe ati nta kibazo, ati ndabikora. Yavuye kuri telefone ahita abwira inshuti ze ati reka ngende mbikore, ati nta kibazo ndabasanga aho twari tugiye. Yarihuse rero aragenda arabitunganya nk'uko bari babimusabye, maze avayo rero aza yerekeza aho bari guhurira n'inshuti ze. Yagiye kuzamuka rero muri hoteli maze azamuka na asanseri, ariko akigeramo asanga hari imeze nk'ifite ikibazo. Yarihondaguraga cyane bikabije agira ubwoba, ariko yagize imana kuko bagize kuri nivo ikurikira, maze hahita hinjiramo umusore. Yari umusore mwiza cyane bigaragara mu maso ko atuje. Akinjira ntiyigeze amusuhuza, ahubwo yahise amubwira ati se ko ndeba wagira ngo uri umwamikazi, ati wambaye neza rwose urasa neza, ati none se waba ugiye mu birori by'umwihariko? Maze wa mukobwa aramubwira ati hoya, ati ahubwo ati ngiye gusangira n'abakobwa b'inshuti zanjye. Bakivuga ibyo asanseri yarongeye iridunda. Umukobwa ahita afata wa musore kuko yaragize ubwoba. Bakiri muri ibyo nanone ibirongeye iridunze noneho cyane, bahita bafatana cyane maze bireturuva bose basomanye. Maze barasomana baba bageze aho bari kuviramo, ya asanseri birifunguye, imbere hari hahagaze abantu benshi bareba ba bantu bari gusomanira muri asanseri. Umukobwa ahindukiye ahita abona abantu benshi bari kubareba, maze n'isoni nyinshi yahise afata isakoshi ye yaguye hasi maze ariruka cyane. Wa musore nawe asohoka amwiruka inyuma amubwira ati hagarara, ati hagarara. Umukobwa aranga ariruka cyane, maze ubwo umukobwa yari ageze kuri za nshuti ze ahita ababwira ati ntabwo mushobora kwimagina ibintu bibaye, ntabwo mwabitekereza ntimwabyumva. Batese habaye iki? Ati ntimwakumva ukuntu mpuye n'umusore muri asanseri ari ubwa mbere duhuye bikarangira dusomanye. Ati noneho ati ntabwo muzi ikintu kimbabaje, nuko ndi kumva rwose iyi kisi ntazapfa nyibagiwe habe niyo nazaba ndi umukecuru. Maze barasetse koko, barasetse baravuga bati none se mwahanye nimero? Ati hoya rwose, ati nicyo kibabaje nanone, ati nta muntu n'umwe wigeze nimero y'undi, ati kuko tugiye kuvamo kubera abantu benshi bari bari imbere ya asanseri ntawe ubashije kubitekerezaho. Ati gusa nanone, ati niba ari uwanjye twaragenewe kuzongera guhura, ati byanze bikunze nzamubona. Yakomeje abwira inshuti ze ati gusa nukuri, ati byari byiza, ati rwose numva nishimye. Maze inshuti ze ziti humura rwose uzamubona turabyizeye, kandi nutanamubona ikitunejeje nuko twongeye kubona wewe wa kera, twongeye kubona ibyiyumviro byawe. Ubwo nyine bahise bikomereza ibirori, maze rero barangije gusangira baritahira. Mu gitondo rero n'ubundi Mimi yabyukijwe na telefone ya boss we ariko kumubwira ati ndagukeneye mu rugo. Mimi yarabyutse aritegura vuba vuba ahita amusanga mu rugo, maze boss we aramubwira ati shere wanjye agiye kuza kundeba, none rero kubera ko nta mukozi mfite ndashaka ko ugiye kumusimbura ukamanza ukamfasha gutegura ukantegurira mu rugo neza. Maze Mimi aramubaza ati none se umukozi wawe wo mu rugo ntabwo ahari? Undi atirega n'umukozi nkamwe mwese, bikore nawe wabikora. Maze ahita amuhereza liste ati ibi bintu byose ubigure kandi utegure neza cyane, ndashaka ko nta kibazo kiri bubemo. Ubwo Mimi yasigaye aho akora amasuku, yoza ibyombo, arakoropa, arasasa, akora ibintu byose. Ubwo boss we yaramubwiye ati ngiye kuba niyicariye muri hoteli, ngiye kuba nduhuka mu mutwe. Mimi rero yahateguye neza cyane, ibintu byose abishyira ku murongo. Ubwo boss we baragarutse, maze ahita abwira Mimi ati ndabona wabikoze neza cyane, ariko gira vuba uhite wihuta ugende udahura na sheri wanjye, sinshaka ko agusanga aha ngaha. Ubwo Mimi yahise asohoka yihuta, ariko ageze ku muryango ahita ko ahakubitana n'umusore wari uri kwinjira. Maze Mimi akimukubita amaso abona ni wa wundi basomanye, ahita amubaza ati hano se, atangiye kuvuga ati hano se. Wa musore ahita amubwira ati uretse, amukura mu nzira. Ubwo boss wa Mimi ahita avuga ati sheri kuje karesi,
uje rwose iminota mbere y'iyo twari twavuganye. Undi ati rwose numvaga ntabasha gutindaho nakubonye, ati nifuzaga kukubona. Ubwo niko yari ari gutambuka kuri Mimi na buke y'indabo nziza cyane yari ashikiriye sheri we. Yahise atambuka rero asuhuzanya na bosi wa Mimi, amuhereza ya buke y'indabo, ati nari ngukumbuye cyane. Maze bosi wa Mimi ahitamo abwira Mimi ati Mimi, uyu rero ni sheri wanjye yitwa Fred. Maze boss ahita abwira Fred ati Fred, uyu rero ni umukozi wanjye wo mu biro yitwa Mimi. Undi nawe ati Mimi, nishimiye guhura nawe. Maze boss ahita abwira Mimi ati hute rero ngaho ugenda n'ubundi wari ugiye, reka twiganirire. Mimi yagumye inyuma y'umuryango ameze nk'istati, yibaza ibintu abonye biramuyobera, ariko yahise yigendera. Maze babandi nabo bigumira mu nzu bari mu by'urukundo rwabo. Maze wa musore abwira boss wa Mimi ati rero ndifuza ko uyu mwaka rwose wazandekorera mu rugo rwanjye, kuko ndashaka ko Noelle y'uyu mwaka izaba idasanzwe, hari abantu benshi tuzayisangira. Rero ndifuza ko uhandekorera kandi mu buryo budasanzwe. Sinigeze mbabwira ko uyu mubosi wa Mimi na Mimi akazi kabo kari ako kugenda badekorera abantu, haba mu mazu y'abantu cyangwa se mu birori bikomeye. Bosi we rero yahise yumva yishimye, maze ahita avuga ati nta kibazo, tuzabikora kandi neza cyane, tuzagukorera ibintu by'umwihariko. Maze uyu mu fiance wa bosi yahise amubwira ati ndifuza ko rero mbere yuko ubikora wazabanza ukanyereka ku mafoto ibintu muzakoresha nuko muzabikora, nkabanza ngahitamo. Ni ukuvuga yashakaga kumubwira ko bamushushanyiriza uko bazabikora, maze we akagira amahitamo. Ubwo rero Mimi yaratashye, ariko ataha yababaye. Yageze mu rugo kwa za nshuti ze rwose atavuga adaseka, maze atababwira ati mana nyagasani, ibintu biri kumbaho sinzi ibyo ari byo. Ati mwakwemera ko wa muntu twasomanye nkaba ntazigira mbyibagirwa mu buzima, we twahuye atakibyibuka, ahubwo azaniye undi muntu indabyo. Maze bahita bamubwira bati kuki se wowe utahise umubwira ko ari wowe mwahuye mugasomana? Maze nawe atari ko namwe rwose. Ati ubwo se gute nari kumubwira ngo ni njyewe wa mukobwa mwahuriye muri asanseri murasomana? Ati kandi muri kwibagiza ko uwo muntu bakundana ari boss wanjye? Ati se mwumva ibyo byashoboka? Ati ahubwo nibwo nari kuba nsabye kurushaho. Ati rwose ndumva bimbabaje ukuntu umuntu umwibuka ukumva utazanibagirwa ko mwasomanye, ariko we akaba atibuka n'isura ryawe. Ati birambabaje ni ukuri. Inshuti rero zaramubwiye ziti ihangana ubwo nta kundi. Bukeye rero Mimi yagiye ku kazi, maze boss we amubwira ati ndashaka kugutuma kwa fiance wanjye. Yahise amuha akantu karimo ibyo kurya bya mu gitondo bya fiance we ngo abijyane. Aramubwira ati kandi uhita unareba inzu ye neza, kuko nitwe tuzayidekora kugira ngo urebe ibintu byose tuzakenera. Ubwo Mimi yaragiye arakomanga, asanga sheri wa boss we nyine ari aho ngaho baravugana, ariko n'ubundi rwose wa musheri wa boss yaragisa n'utibuka Mimi, gusa yaramwibukaga, ariko wagira ngo ntiyamwibukaga. Nanone ntabwo yamubwiraga ko amwibuka. Maze Mimi amuhereza ibyo yarazanye, aramubwira ati bari babimpaye ngo mbizane. Undi yaramubwira ati urakoze cyane, ngaho bitereke hariya. Ati kandi bari banambwiye ngo ndebe inzu uko imeze kuko nitwe tuzayidekora. Undi yaramubwira ati nta kibazo watambuka ukareba. Yararebye rero Mimi ahita asezera arigendera. Umunsi wakurikiye Mimi na boss we bajyanye kwa Fred kugira ngo noneho bajye gufata ibipimo neza bitonze, bafate n'amafoto y'inzu, maze bazabone uko bagura ibikoresho byo kuhadekora. Baragiye rero, bagezeyo ubwo boss ahita yicarana na fiance we, baba banywa agacyayi, maze babwira Mimi bati genda rero upime neza kandi ufate mezire zuzuye. Akimara kugenda yari ari gupimira nka hariya, ariko fiance wa boss we ari kumureba. Maze bari bari kuganira, ubwo fiance yari ari kuganira na boss wa Mimi, maze fiance akajya anyuza akajisho hirya akirebera Mimi wari uri gupima. Byamunaniye rwose kwifasha, kubera ko yaramburaga metero ikongera ikihina, kubera ko yari yifashije kandi afashe mu ntoki n'agakarine yari ari kwandikamo mezire. Maze wa fiance wa boss akabiseka, agaseka ukuntu yabonaga Mimi ari gupima. Maze arangije arahamagara Mimi aramubwira ati ngwino ariko nawe tubanza dusangire kuko umwanya wo gukora ibyo ngibyo urahari. Fiance bati hoya, ati hoya nakomeze akore kariya kazi. Uyu mukobwa wari fiance
wa Fred yarirataga cyane, yariyemeraga cyane, yumvaga atakwicara ku meza amwe n'abakozi. Ntabwo rero yashakaga ko Mimi aza kwicarana nabo. Maze Fred ati oya nta kibazo, naze basi afata ikintu cyo kurya abarya, niyo nta kibazo yarira hariya ari kubikora. Ubwo Mimi yaraje afata agacyayi maze aragenda akomeza akazi ke. Ibyo byararangiye rero barataha, maze Fred ajya kureba umusaza w'inshuti ye, amugezeho aramubwira ati ndi hafi kwambika umuntu impeta. Yarayimwerekaga kuko yari yarangije kuyigura. Maze abaza wa musaza ati se ubundi nkawe umuntu mwabanye mwakundanye mute? Maze uyu musaza aramubwira ati ngewe umunsi wa mbere nasomanye nawe numvise umutima wenze kumvamo, numva wenze kugwa mu nda, numva mu nda harandiye ibintu byose birikaraga, numva ndahindutse bigaragara. Uwo munsi rwose nkimara gusomana nawe nese menya ko ari uwo nguwo wanjye. Maze Fred ahita amubwira ati nuko bigenda. Maze uyu musaza aramubwira ati none se wowe ko waguze impeta ubwo se uvuga ko warangije guhitamo? Umusore aramubwira ati njya kuyigura numvaga narahisemo, atari ku kano kanya ndacyafite nanone gushidikanya muri ngewe. Ati ndumva ntazi ukuntu bimeze. Ati kuko ibyo bintu uvuze byose hari umuntu nanjye nasomye bimbaho kandi siwe ngiye kwambika iyi mpeta. Maze umusaza aramubwira ati aha uri kuyoba rero, reka kuyoba ahubwo garukira hafi, uwo nguwo nyine wasomye kumva mu nda harakuriye niwe wawe, mu by'ukuri niwe wakabaye wambika iyo mpeta. Maze Fred aramubwira ati rero ibi bintu ngomba kubitekerezaho kuko ndumva rwose mfite gushidikanya muri ngewe. Fred yarebye ya mpeta arayitegereza, maze aribaza ati ubuse koko iyi ngiye kuyambika uwa nyawe? Biramuyobera ariko ahita ayishyira mu mufuka atandukana na wa musaza maze aragenda. Umunsi wakurikiye rero bosi yahuye na Mimi ku kazi, ariko Mimi yaje yakererewe. Bosi ahita amubwira ati nta soni urakerererwa iminota 30 yose. Mimi nawe ati numenye icyankerereje rwose uretse umbabarira, kubera ko nabonye inzu ya Fred naraye rwose ndi gushushanya ibintu byose tuzakoresha tuyidekora. Ati nubibona urahita umbabarira kuko nabimaze ijoro ryose. Maze bosi batinyereka yahise amwereka ibintu yari yashushanyije ibirugu bazahashyira, ibintu bazadekora ku birugu. Noneho ahita yereka bosi we. Bosi aramubwira ati buse ibi ni ibiki utabeshye? Ibi bintu ko umuntu abishyize mu nzu yaba ameze nk'uba mu gishanga. Ati rwose ibi bintu ni ibya kera cyane ntabwo bikigezweho. Maze Mimi aramubwira ati nyamara ibi bintu bifite ubusobanuro, urabona ko nashushanyije ibirugu bitatu. Ati ibirugu bitatu, kimwe kivuga hashize, ikindi kikavuga ubu ngubu, ikindi kikavuga mu hazaza. Ati kandi mu by'ukuri byose tuzabidekora bitandukanye. Ati ibi bintu nyamara byaba bifite igisobanuro. Bosi we yahise afata bya bintu abirundanya rwose nk'utabyitayeho, maze ahita amubwira ati wabibonye ibyo ngewe nakoze? Ati binakoze nibyo bigezweho, ibyo byaba uri kunyereka? Oya rwose izo ni puberi. Bakivuga ibyo rero Fred yahise akomanga kuko ubwo babivugaga bicaye muri biro. Maze ahita ahoberana na sheri we, ahita avuga ati waramutse neza Mimi? Mimi ati waramutse. Maze boss ahita amubwira ati ngwino nkwereke rero ibyo nashushanyije tugomba kuzakudekorera, nabirayeho ijoro ryose. Ahita amwereka bya bindi yari yashushanyije. Maze Fred arabireba kimwe ku kindi. Ati rwose uri umuhanga cyane, ibintu wakoze ni byiza. Ati ariko nanone nkubwije ukuri ntabwo ari ibi nshaka. Ati njye ndifuza ibintu birimo umuco cyane kurenza uko byaba ari ibintu birimo ikizungu cyinshi. Ati ndifuza rwose ibintu by'umuco wacu, ibintu bisanzwe. Maze wa mubosi yahise akubita agatima kuri bya bintu Mimi yari yashushanyije. Ahita amubwira ati ntugire ikibazo rega, ati ibintu byose ukunda ndabizi mba nabitekerejeho. Ati dore n'ibindi nari nakoze, nari navuze kuri buhitemo. Ubwo niko yakururaga cya kintu cyari kirimo bya bishushanyo bya Mimi. Ahita amubwira ati namaze rwose ijoro ryose ndi gukora ibi bintu kuko natekerezaga ko ugomba kugira amahitamo. Wa mu fiancé we rero yatangiye kubirebamo, maze rwose ubona ko atangiye kugira ama emotion menshi kuko yaratangiye kubyishimira, atangira kumwenyura, ariko bireba ati neza nibi nashakaga.
yaramubwiye ati wagira ngo neza wasomye mu ntekerezo zanjye, ibi bintu neza nuko nabishakaga, ndetse nashakaga n'ibi birugu bitatu, ikivuga hashize, ikivuga uyu munsi n'ikivuga hazaza neza. Atari kuri umuhanga koko, ati ubundi niyo mpamvu ngukunda, ati niyo mpamvu ngukunda kuko ubuzi ibintu byose uko mbishaka. Ubwo Mimi we yari yumiwe, ari kureba terega ibishushanyo byanjye barabyiyitiriye. Ubwo niko boss yamwiciraga ijisho kugira ngo atagira icyo avuga. Wa musore rero yararebye arabikunda cyane rwose, aravuga ati nibi muzankorera, nta n'ikindi kintu na kimwe nkeneye ko muhinduraho. Amaze gusohoka rero Mimi yahise abwira boss we ati none se kuki uvuze ko ari ibyawe? Undi ahita amubwira nabi ati rega jya wibuka ko uri umukozi wanjye, n'ibyo ukora byose rero bigomba kuba ari ibyanjye kuko wowe ndaguhemba. Mimi aravuga ati yego rwose nabyumvise ni ibyanyu. Kandi yaramubwiye ati uramenye utazabumbura umunwa wawe ukavuga ko ibi bintu ari wowe wabishushanyije. Mimi ati rwose nta kibazo nzaceceka. Imyiteguro rero yaratangiye, batangira kugenda bagura ibintu bimwe babishyira muri iyo nzu bagombaga kudekora. Maze sinzi ukuntu boss wa Mimi yagiye mu cyumba cya fiancé we, arebye mu kabati k'igitanda ahita asangamo impeta nziza cyane. Yarishimye ahita amenya ko iyo mpeta ari uzayambara, ariko araceceka kuko n'ubusanzwe urumva bagombaga kumutungura. Bakomeje rero imyiteguro, maze bazana ibintu batereka, bazana ibindi batereka. Sinzi ukuntu rero bazanye ikintu cy'icyuma bagombaga kuzashyiraho ikirugu, maze bagitereka ahantu. Maze boss wa Mimi ati hoya aho kiri ntago mpashaka, ni mu giterure mu gitereke hariya. Baragiterura bakijyana aho ngaho avuze, naho aravuga ati nabwo ndabona bitajyanye, ati ni mu giterure mu kijyane hariya. Bakomeje bagiterura kubera ko cyari kiremereye, cyacitse wari ugiteruye, maze kiba kimukase ku zuru. Abazanye igisebe, yavugije induru arireba, maze yirebye muri miruwari aravuga ati hoya ibi bintu ntabwo bishoboka, ntabwo bashobora kuzanyambika impeta ameze gutya. Mana nyagasani kuko ubu ndareba hehe ndabigenza nte? Ati cyane cyane ko umunsi wanjye wo kwambara impeta ngomba kuba ari mukobwa mwiza mu gihugu cyose, kubera ko amafoto yanjye niyo azaba ari ku mpapuro zibanza z'ibinyamakuru by'ibihugu byose. Ati ngomba kuba ndi mwiza bidasanzwe. Ati none ubu ndabigenza nte? Gusa kiri aho yahise yibuka ko hari igihugu azi kirimo umuntu rwose uzi gukora ibintu nk'ibyo ngibyo, uzi kuvura inkovu zikaba zasubirana. Yahise abwira rero Mimi ati rero Mimi ugiye gusigara ibi bintu byose ubyitaho, ngewe ngiye gushaka umuganga mbanze nivuze neza kuko ngomba kuzaba rwose ntasanzwe ku munsi wanjye wo kwambika impeta. Mimi yaramubwiye ati nta kibazo humura nzabyitaho, uzagaruka narabirangije. Mimi yaragiye abwira inshuti ze ibyabaye, ko boss we yagiye hanze kwivuza. Maze baramubwira bati rero uyu ni umwanya mwiza, ati nakuvuga ko iyo injangwe idahari imbeba zirabyina. Ati rwose ni umwanya wawe mwiza cyane wo kugira ngo usigarane na Fred mubone umwanya wo kuganira muri mwenyine. Mimi yaravuze ati ariko muzi ko ari byo. Ubwo yaratangiye rero ya dekorasiyo aradekora, maze rwose Fred akagera bakamubwira ati ahantu bigeze ndabona ari byiza cyane. Maze Mimi aramubwira ati ubu ikintu kibura ni ukugura ibirugu. Fred yaramubwira ati ngomba kuguherekeza. Ati se ubundi kuki ugiye nimugoroba? Maze Mimi aramubwira ati burya nimugoroba nibwo umuntu abasha kubona ubwiza bw'ibirugu, kubera na dutara tuba twaka nibwo rwose ubasha kubona amahitamo. Fred rero aramubwira ati nta kibazo reka nguherekeze rwose tujye kubigura. Mimi yagiye aganira na Fred mu muhanda amubwira ati hari hashize imyaka myinshi nta muntu umerekeza guhitamo ikirugu. Ati kera najyaga njyana na papa wanjye, maze tukagenda tukagihitamo, twavayo tukicara mu rugo, maze tugateka agacyayi, maze tukanywa turi no kureba agafilime. Ati byabaga biryoshye cyane rwose. Ati rero unyibukije ahahise hanjye kuko hari hashize imyaka myinshi ibi bintu ntabikora. Ati ndumva nongeye kwishima. Ati Noheli rwose izaba idasanzwe, ati zabira umwihariko kuri njyewe. Fred we rero yahise amubwira ati uzi ko ari ubwa mbere noneho njyewe nguze ikirugu? Undi ati ntabwo bishoboka. Ati nibyo se? Ati cyane. Ati twebwe ubundi twagombaga mu rugo, maze ibirugu bakabitumaho bakabihatuzanira. Ati rwose ni ubwa mbere ngiye kuba ndi kureba ikirugu nihitiyemo njyewe ubwanjye. Mimi yaratangaye cyane kuko we yari asanzwe ajya kubigura, kubera ko noneho we yari asanzwe anadekora. Ni ukuvuga ko buri mwaka ahubwo ari nawe wabiguraga akabigurira iwabo akabigurira n'abandi. Yarumiwe rero ukuntu uyu musore ari ubwa mbere ageze ahantu bacururiza ibirugu.
baratashye maze wa musore abwira Mimi ati ndumva nifuza no kugufasha kudekora. Baragiye rero badekora bya birugu ari bombi babiri, barafatanya bakajya bafatanya guherezanya utuntu twose two kudekora, babidekora neza cyane. Maze umusore aramubwira ati nanjye ndumva nishimye cyane kuba rwose hari ibintu nkoze ubwa mbere mu buzima. Wa mukobwa rero yaramujyanye ajya kumwereka ukuntu yari yashyize ibintu bye ku murongo, ibitabo, ibintu byose bya Fred, amafilime byose yari yagiye abishyira ku murongo. Maze rero bamaze kudekora bareba ibyo bakoze babona biraryoshye cyane, maze bicara mu ntebe. Fred aramubwira ati twafatanya tukirebera agafilime. Ati hari udufilime twinshi cyane nkunda kandi ntarareba na rimwe, naguze dushyashya turi hano. Yaratuzanye rero aramubwira ati bifate nkaho nguhaye kado. Ati iyi ni kado rwose nubwo ntarazireba ariko reka tuzirebane, niyo kado nguhaye ya Noel. Baricaye bareba filime banywa n'agacyayi, maze rwose bubiriraho burira biba saa 7 z'ijoro kandi bari bananiwe. Maze wa mukobwa atangira gusinzira, arasinzira. Fred nawe azana ikintu aramworosa, akomeza kureba filime. Hashize akanya nawe arasinzira, amutembaho basinzira bameze rwose nk'abahoberanye kandi basinziriye. Ubwo bwakeye mu gitondo ari uko bakimeze. Mu gitondo rero bakanguwe na boss wa Mimi ari guhamagara Fred. Yaje amuhamagara abagera hejuru, arahagarara kuko bari baryamye mu ntebe. Maze ahita ahamagara fiancé we ahita akangukira hejuru abona boss yaje. Maze ahita abyuka aramubwira ati nari ngukumbuye rwose. Undi nawe ati nta kibazo uraza kuba ubimbwira. Maze Mimi wari ubuze aho areba ahita abwira boss ati ibintu byo kudekora byaje bitinze, ubwo rero rwose twakomeje kudekora kugira ngo turare tubirangije uzasange byarangiye. Ariko boss we yahise amucecekesha aramubwira ati ceceka ahubwo genda mva imbere, ndumva ntagikeneye kukureba, genda rwose sinkeneye kukubona mu maso yanjye. Mimi yaramubwira ati rwose ndagiye ariko mbabarire rwose kuko nta kintu cyabaye hagati yacu. Fiancé wa boss nawe yakomeje amubwira ati nta kintu n'ukuri cyabaye hagati yacu, nuko gusa twananiwe tugasinzira. Maze boss rwose arakomeza arabarakarira. Maze Mimi ahita yisohokera. Fred nawe ahita amubwira ati Mimi wakoze cyane kumfasha, ibintu wankoreye ni byiza cyane wakoze. Ubwo Mimi hese yigendera. Basigaye rero batongana. Boss wa Mimi ari kubwira Fred ati nta soni urifata ukaryamana n'umukozi wanjye wo mu biro koko, ubwo si ukunsuzuguza. Maze Fred ati nukuri nta kintu cyabaye, reka rwose gutekereza ibintu ngo byishyire mu mutwe kandi ubyemeze, nta cyabaye. Yabonye rero uyu mukobwa atari kumwumva ahubwo ari gukomeza kumubwira nabi, ahita amubwira ati okay nta kibazo noneho reka njye kwikarabira, ubwo nta kibazo byo turaza kuba tubivuganaho nutuza. Ndabona rwose ufite amahane menshi. Yahise yigira muri dushe. Uyu mukobwa agihagaze aho telefone ya Fred yarasonnye, maze aragifata arayitaba. Baramubwira bati twashakaga Fred. Ati ntabwo ahari ariko mwansigira message nayimuha. Maze baramubwira bati yari yasabye ko yadusubiza impeta tukamusubiza amafaranga yayo, twagira ngo rero tumubwire ko noneho bishoboka. Ahita ababwira ati ngo iki yari yababwiye ko ashaka kubasubiza impeta yanyu maze mukamusubiza amafaranga. Nabo bati yego. Yahise ababwira ati nta kibazo ndamuha iyo message naza. Ubwo yahise akupa telefone ahita atangira gusaka fiancé we. Turibuka neza ko yari yarabibonye aho impeta iri, yatangiye kumusaka ahantu hose, ajya gusaka hahandi yari yayikuye ariko asanga ntayihari, amusaka ahantu hose. Ukuntu yarebye mu ikoti sheri we yari yambaye, maze asangamo ya mpeta. Yahise ayikuramo arayibika aramwihorera. Sheri we rero asohotse muri dushe arambara kuko yabonaga rwose umufiancé we yarakaye bikabije. Aramubwira ati nta kibazo mfite inama yihutirwa reka ngende, ubwo turaza kuvugana nutuza. Wa mukobwa rero yasigaye mu rugo ariko asigara afite umushiha. Yahise rero yambara ya mpeta, arangije ahamagara Mimi ati ngwino nkubwire. Mimi yaragiye, agezeyo ahita amubwira ati wabibonye ko kubera ukuntu umugabo wanjye yarankumbuye yahise anyambika impeta yihuta cyane. Ati yayinyambikiye iruhande rwa cya kirugu mwadekuranye wowe nawe. Ati rwose yarankumbuye ku buryo kwihangana byari byamunaniye. Ati ndetse yahise anambwira ko ubukwe bwacu buri vuba cyane. Mimi yarababaye kuko noneho icyo gihe bari bamaranye iryo joro nubwo nta kintu bari bakoze, ariko mu by'ukuri Mimi yari yongeye asubira mu myanya kuko bari baganiriye cyane bahuza urugwiro.
maze Mimi ahita amubwira ati nta kibazo. Boss we yaramubwira ati rero sinzongera kukubona kandi no mu bukwe bwacu ntuzigera uza, sinshaka kuzongera kubona isura yawe. Mimi yarayigendeye agenda ababaye, agenda arira mu nzira yose. Maze rero boss wa Mimi yahise afata telefone ahamagara ikinyamakuru gikomeye arakibwira ati ubu rero rwose Fred na fiancé we bafite kwambikana impeta, bafite ubukwe vuba, none ubwo mushake amafoto yabo muyashyire kuri page ya mbere avuga iby'ubukwe bwabo, avuga ko kandi bazambikana impeta mu birori bya Noheli. Ubwo yabivugaga nkaho ari inshuti ye iri kuvuga, atari we ubwo uri kubyivugira. Ati ndetse ati murebe amafoto abarangira naho bari kuyareba kugira ngo bayashyire ku binyamakuru. Umukobwa yagumye kwa sheri we, maze sheri we atashye umukobwa yahise agenda amusamira hejuru, ahita amuhobera cyane, aramubwira ati rwose ndabyemeye, tuzakora ubukwe, nzaba umugore wawe. Ati dore impeta wari wanguriye nayibonye, nanayambaye, ntacyo dukeneye kuyihinduraho. Ati rwose ndagukunda, ati ndabyemeye, ntiwirirwe wigora ubimbaza. Aramuhobera cyane, aramusoma bikabije, abuza umusore kuvuga. Umusore akamubwira ati reka nkubwire, ariko umukobwa akanga yuko undi avuga. Gusa nari nibagiye kubabwira ko kugira ngo Fred ahitemo kubana na fiancé we ari ukubera bya bishushanyo bya Noheli bari bashushanyije, maze boss akabyitirira kandi atari we wabishushanyije, kubera ukuntu byavugaga neza ku bintu uyu Fred yari akeneye, kandi ukagira ngo bamusomye nko mu mutima. Fred yahise avuga ati ibyo byose umuntu ubasha kumenya ibyo nkunda gutya, byo rwose niwe wanjye nta gushidikanya, ngomba kuba ari we nambika impeta. Maze icyo gihe cyose cyarashize, ntiyigeze amenya na rimwe ko Mimi ari we washushanyije bya bishushanyo, ku buryo yanaganiriye na Mimi akamubwira ati ngewe ikintu cyatumye mukunda cyane kandi nkamuhitamo kumwambika impeta ni ukubera bya bishushanyo yashushanyije. Biriya bishushanyo rwose byasaga no kuba umuntu yansomye mu mutima, byasaga no kuba umuntu yasomye intekerezo zanjye. Ati kandi nta wundi muntu wabasha kugusoma intekerezo atari umuntu ugukunda kandi nawe ukunda, atari umuntu kwiyumvamo. Ibyo bintu byari byaranababaje Mimi kuba baramukunze kandi atari we wabikoze. Ni ukuvuga ko ubundi bagombaga gukunda Mimi bikurikije ko ari we barakoze bya bishushanyo. Gusa Mimi yaragiye arakomeza aricecekera, ariko uwo munsi rero kubera ukuntu yatashye ari kurira, yaragiye abibwira inshuti ze, arazibwira ati rwose ikintu cyambabaje ni ukuntu Fred kugira ngo ahitemo kwambika impeta fiancé we rwose yakurikije bya bishushanyo nari nashushanyije, maze boss akabyitirira. Inshuti ze zarambwiye ziti nyamara ugomba kubimubwiza ukuri, ugomba kubwira Fred ko ari we wabishushanyije, kubera ko n'ubundi nutanabimubwira uzaba umuhemukiye, azibeshya kandi abane n'utari uwa nyawe. Zarambwiye ziti rero reka tuzagufasha, nubwo yakubujije kuzinjira muri reception yabo, ariko twe tuzagufasha winjiremo, kandi tuzatuma rwose Fred amenya ko ibi bintu ari we wabishushanyije. Ubwo rero bidatinze ibinyamakuru byarasohotse, byose bisohoka biriho ifoto ya Fred na fiancé we bambikanye impeta, bivuga ko rwose bagiye gukora ubukwe vuba. Ubwo byarashyushye bigera no kuri Mimi. Mimi yabonye ya foto, noneho ararira yenda guhogora, aravuga ati birarangiye, ibintu byarangije no kujya mu binyamakuru, ntaho nkibigaruriye rwose, Fred ndamubuze, ariko nta kundi reka niyakire. Inshuti ze ziti hoya, ntabwo ugomba kwiyakira, humura tuzagufasha kandi ugomba kuzinjira hari ahantu bazaba bari. Tugarutse ku rundi ruhande rero, rwose Fred yananiwe kuvuga kubera sheri utaratumaga avuga, amuhobera cyane amusomagura, amubwira ati ndabyemeye ko tuzabana. Maze Fred ananirwa kugira ikintu avuga, wa mufiancé aramubwira ati oya rwose tuzabana, ahita asohoka yiruka. Ubwo byarangiye nkaho byemejwe rwose ko ibyo birori bizaba kandi ari uwo mukobwa bagomba kuzabijyanamo. Nyamara Fred ntago ari icyo yari yiteguye, kuko we yari yabyumvaga ko yamaze gukunda Mimi. Ubwo rero Fred yaragiye, umukobwa nawe akomeza imyiteguro ye yo kwitegura bya birori. Yari yashyushye rwose yishimye, ariko nawe yarabizi ko ari ikinyoma, kuko yarabibonaga ko umusore atakimukunda, ariko nanone yumvaga atamubura kuko yari umusore uzwi, witonda kandi mwiza abantu bose bashaka. Nawe yabonaga adakwiye kumubura. Ikindi kandi uyu mukobwa ari gukundana na Fred ntago bahuye bitunguranye. Ni ukuvuga ngo uyu mukobwa yagiye ahantu yarazi neza ko Fred ari, kandi yarabizi ko Fred nta fiancé afite, nuko atuma inshuti yabo ibahuza nkaho bataziranye, ariko mu byukuri uyu mukobwa yari
yarahereye kera acunga Fred kandi avuga ko bagomba kuzaba inshuti bakanabana. Ni ukuvuga ko rero ibi bintu byose uyu mukobwa we yari yarabiteguye, ntabwo ari urukundo rwatunguranye. Niyo mpamvu n'igihe yamenyeye ko batakimukunda yanze kurekura akavuga ati oya, imbaraga zose nakoresheje ntabwo zapfa ubusa, ngomba kubana n'uyu musore uko byagenda kose. Ubwo rero imyiteguro ya cya kirori yarakomeje, birashyuha rwose, ajya kugura imyenda, agura ibikoresho, agura ibintu byose rwose, ibirori birashyuha. Fred yafashe icyemezo cyo kujya kureba Mimi kugira ngo basamusobanurire ibyabaye, maze aragenda ageze imbere yo kwa Mimi ananirwa kwinjira. Aravuga ati ubundi ndamubwira iki, turaganira iki? Arakata yisubirirayo, ntibabonana ngo bavugane. Umunsi nyirizina rero warageze, maze inshuti za Mimi ziramubwira ziti itegure tujye mu birori. Mimi ati hoya rwose ntaho ndi bujye, ati tegure kandi ambara neza cyane. Nawe ati simbona impamvu rwose yo kwigira mwiza, ndumva rwose nta mutima mfite wo kujyayo, nimundeke nimwigendere, iyo nimundeke ndumva ntakeneye kuhajya. Bamushyizeho imbaraga rero baramubwira ati oya, itegure kandi wambare neza ndetse unimakiye neza, ube mwiza bidasanzwe, tugende. Ibirori rero byarabaye, hari harimo abantu bakomeye bose bo muri icyo gihugu, abakire bose bari bahari n'abanyacyubahiro bose. Maze wa mukobwa abwira Fred ati uramenye rero rwose ntiwiyerekane nabi, kuko uyu munsi ni umunsi wacu wo kwambikana impeta. Umusore aramubwira ati hoya, nta gahunda n'imwe mfite yo kukwambika impeta, uyu munsi rwose ni uwo kwakira abantu dukorana, naho wowe hoya nta mpeta ndi bukwambike. Umukobwa yahise amubwira ati oya rwose winkora ibyo bintu. Fred yarebye ku ruhande areba cya kirugu cyari gihari, maze asanga ibintu bimwe na bimwe byakuweho. Yahise abaza fiancé we ati ibintu bindi byari biri kuri iki kirugu byagiye he? Fiancé nawe ati nabijugunye, nabonaga ari akavuyo kenshi cyane. Undi ati nyamara ngewe nabikunze kubera bya bishushanyo wanyeretse, kandi ku bishushanyo wanyeretse wibuke ko yuko ibi bintu byari biriho, none kuki wabijugunye? Wagira ngo rwose si wowe wabishushanyije. Undi ati hoya ni ngewe. None umusore aramubaza ati ubundi buriya waba warashingiye kuki ushushanya ibyo bintu? Undi nawe ibintu amubwiye umusore asanga ntibihura. Umusore aramubwira ati wagombaga kuba rwose warashingiye ku gitabo cya nyogokuru wanjye. Maze umukobwa ahita amubwira ati n'ubundi nari nibeshye, nari nibagiwe, n'ubundi nibyo nashingiyeho. Gusa umusore yahise yumva ko rwose uyu mukobwa ntamuzi habe na mba, ashobora no kuba atari we wakoze bya bindi. Yahise rero asohoka yerekeza mu kindi cyumba, maze wa mukobwa nawe aramukurikira. Nyamara aho hantu yari agiye niho Mimi n'inshuti ze bari bari, kandi rwose bari bapanze agapangu keza cyane k'ukuntu bari bubigenze. Babaye bakinjira rero muri cya cyumba, umusore amaze kwinjira, maze wa mukobwa aje bahita bamukubita urugi rumukubita ku zuru, n'ubundi ha hantu arongera yikubita hasi, abyuka avuga ati hoya rwose ibi bintu munkoze ni ibiki? Akivuga atyo abonye Mimi ati ubundi wowe ugeze hano ute? Maze abahereje ukuboko fiancé we ati ngaho mbyutsa. Fiancé baramwihorera, maze Mimi ahita amubwira ati uziko rwose wabaye mubi kuva na kera kose, urabona ngo urifata ukiyitirira ibishushanyo byanjye, kandi rwose bikaba ari nabyo bituma fiancé wawe agukunda akakwibeshyaho atari wowe yakabaye akunda. Ati njye nawe twasomaniye muri ascenseur kandi byananiye kubyibagirwa, sinumva n'ukuntu njyewe yanyibagiwe. Ibishushanyo nashushanyije nibyo yahisemo, ariko abitamo yabikwitiriye, maze nawe uraceceka. Maze wa mukoresha rwose wari mubi cyane yahise amubwira ati ariko ubundi uribuka ko uri umukozi wanjye? Aterega n'ubundi ibintu byose ukoze biba ari ibyanjye. Ati wowe uri uwanjye kuko ndagukoresha, n'ibintu byose rero ukoze biba ari ibyanjye. Fred warebaga Mimi mu maso yaramubwiye ati hoya rwose wibeshye, uyu munsi ntabwo wari kwambikana impeta kwanjye nawe, ahubwo ibi byose yabikoze ku mbaraga kuko iyi mpeta yayiyambitse, ndetse n'ibyo wabonye byose mu binyamakuru uyu niwe wabyikoreye, nta ruhare nabigizemo kuko njye rwose numvaga nararangizanyije nawe. Kandi rero kuva wa munsi njye nawe duhurira muri ascenseur tugasomana, sinigeze nkwibagirwa, n'ubu nakuzirikanaga. Noneho ikimenyetso cya nyuma ni uko nsanze n'ibintu nakunze ari wowe wari wabishushanya. Icyo rwose ni icyemezo cyemeza yuko ari wowe wanjye. Ibyo byose yabivugaga akura impeta mu rutoki rwa fiancé we, ariko aza ayambika Mimi. Ati mbese wakomera kumbabarira ko nabaye impumyi maze sinkubone kandi wari uri imbere yanjye iki gihe cyose? Mimi nawe ati keretse mbitekerejeho.
undi yaramubwiye ati ndagukunda cyane kandi rwose ni wowe utuma niyumva nk'umuntu ukunzwe, ndagukunda cyane Mimi, kuva umunsi wa mbere duhura rwose numvise ubuzima bwanjye buhindutse. Ubwo yari ari kumufata akaboko amusubiza muri ya sare, maze arababwira ati dore tuzabana ubuziraherezo n'uyu nahisemo, niwe nahisemo ko azatura mu mutima wanjye igihe cyose. Mimi rero na za nshuti ze barishimye cyane, maze ahita yemeranya na Fred n'igihe bazakorera ubukwe. Barahoberanye cyane maze barasomana, mbese baranabyinana, maze ibirori birakomeza. Inkuru yacu y'urukundo rero naho tuyisoreje. Ubwo ndabashimiye mwese ababashije kuyikurikira, ntimwibagirwe gukanda subscribe ndetse na like igihe cyose muba mwakunze izi nkuru. Murakoze cyane, ndabakunda.